sa tobona si choti embo oya oya mi tu komesa ngoto shikane tu angara ne tikabo tu kwane no nganzi yeko yeko yesa shimi mene data ndagira ngo muri bwa buryo dukomeje ku kurinda ibyiringiro byacu nongere nkubwira inama kurikije iyo Pawulo na Petero batugiriye yo kubitsa ubugingo bwacu umuremyi wo kwizerwa yusomye mu rwandiko Petero yanditse rwa mbere ibice bino murongo waho wa 19 haranditse ngo nuko rero ababazwa nk'uko Imana ibishaka nibabitse uwo muremyi wo kwizerwa ubugingo bwabo bagumye bakore neza ni ibintu bitatu urababazwa ariko nk'uko Imana ibishaka icyakabiri nubitse Imana ubugingo bwawe icyagatatu ukomeze gukora neza ni ukuvuga yuko yugeragejwe ugomba kumenya ikigeragezo niba kiri mu bushake bw'Imana n'usanga ari byo uyite wihuta ubitse umuremyi wawe ubugingo bwawe burangiza ukomeza gukora neza bivuze ko iyo tugeragejwe Satani kintu abashaka nuko atwambura ubugingo nawe rero uhita wihuta akaribwo banza guhisha nuko uvuga ngo bubikubaho byose ikintu Satani ashaka kuruta ikindi ibikubaho Satani ntacyo gushakaho kutabya kwawe ntacyo yuriye cyangwa utariye ikintu Satani yanga nuko ugira ubugingo buzima Petero aravuga ati rero nubwo ugeragejwe ikintu cyamwe zabunzuriye kubugingo bwawe bitaza kwangirika abenshi rero tugeragejwe ikintu kitubaho cyambere nuko dutakaza ubugingo ndagira nkubwire rero mwene data mubwire gucama mushiki wanjye niba ugeragezwa nkuko Imana ishaka biri mu bushake bw'Imana Satani ikintu aje gushaka iwawe n'ubugingo wabuhuye n'indwara ibigeragezo ubukene inzara abakwanga icyo Satani ashaka ko agambiriye n'ubugingo bwawe fata ubugingo bwawe ububitse ububitse kuko nicyo Satani ashaka numara kububitsa rero ukore ikintu cyakabiri ukomeze ukore neza ugeragezwe ubitse ubugingo ukore neza kuko na Pawulo yarabyanditse yandikiye Timoteyo rwa kabiri yamwandikiye ishe cya 12 yaramwandikiye aravuga ngo kuko nzi neza uwo nizeye uwo ari we kandi nzi neza ko abasha kurinda ikibitsanyo namubikije kugeza kurya munsi ni igiki kibitsanyo ikibitsanyo ni ikiki n'ubugingo bwacu turabubitsa nimubitse umuremyi wo kwizerwa ubugingo bwanyu ibintu byose wanyuzemo n'ibyunyuramo n'ibyo uzanyuramo ikintu bigambiriye ni ukugira ngo bikwamure ubugingo kandi nta kintu gikomeye ufite mu byiyinzira nta kintu Imana yaguhaye kiruta ubugingo kuko ni nabwo uzinjira na mugambi bw'Imana ni nabwo uzabaza ni wo mutungo uzimukana karo nkubwire ngo niba ubabaza nk'uko Imana ishaka bitsa ikibitsanyo wahawe umuremyi wo kwizerwa ikibitsanyo wahawe ubitse umuremyi wo kwizerwa ikibitsanyo wahawe ukomeze gukora neza ntucogore kangu sengera Imana nkwingingira kugira ngo ubwo wemereye Imana kwibitsa ubugingo bwawe no gukora neza ntubireke akenshi iyo tugeragejwe tureka gukora neza tukareka no kurinda ubugingo bwacu ariko reka ngusengere Imana igukomeze kandi ubugingo bwawe musengere reka dusenge Mwami Yesu nyemerera ngushimire ko ushobora kutubikira ubugingo ukaburinda kuko uri umuremyi wo kwizerwa twakomeza urwanura urugamba ariko ubugingo bwacu buhishwe na Pawulo yaranditse ngo ubugingo bwanyu yabuhishanye na Kristo mu ijuru ntidushaka kuza buri kigo bwacu Mwami ibyo ducamo byose bishaka guhiga ubugingo bwacu ibyo nyuramo ibyo nanyuzemo nibishaka ubugingo bwanjye nange ndakubikije ubugingo bwanjye data
bashiki banjye bene data ndabasengeye ngo ubugingo bwabo wowe buhishwe bakomeze kurwana urugamba ariko ubugingo bwabo burinzwe n'Imana ntacyo bushobora kuba budashobora kwangirika ndamusengeye kandi ndamwizereye niringi imbabazi nyinshi Uwiteka agira zitarondoreka izaturindiramo ndagushimye data kuko byose bimeze neza kugira neza amen Nidutsinda, nimuhumure, nimukore.